gukoresha ikarita wishyura amafaranga y'urugendo ni gahunda yatangiranye n'uko kwezi kwa kabiri uyu mwaka mu mihanda imwe n'imwe. Byakiriwe neza na bamwe mu bafite ibigo bikora akazi ko gutwara abagenzi nka Twahirwa Louis Dodo wa RFTC, kuko buzarinda ko amafaranga adaca mu ntoki z'abantu benshi. Gusa ariko hari n'abamufiteho impungenge nka Bayingana Erade wo muri Matunda Express, cyane cyane ku bagenzi bazi Kigali baturutse mu ntara. Umuturage uvuye mu cyaro utazi ko hashyizweho smart card kandi akaba yarahawe amafaranga 200 arenga ku itike yo kuza gutegesha ageze mu mujyi kuko ariyo yaramenyerewe, ese nagera mu mujyi biragenda bite? Ariko uko badushubije byanyuze, kuko bavuze yuko umukonvoyeri wa ya bisi azaba afite smart card ifiteho amafaranga menshi, ku buryo nuwazanye amafaranga 200 mu ntoki azishyura anyuze muri smart card y'umukonvoyeri. Inzizi inyungu urimo kubera ko wumvaga amafaranga yanyuraga mu maboko y'abantu benshi. Wa mbere ni umukonvoyeri, wa kabiri aha ni yaverishi, wa gatatu ni twewe nyiri kampani. Ugasanga mu by'ukuri amafaranga anyuze mu maboko menshi kugeraho si yayana kugeraho, aba yagabanyutse. Ikintu kimwe cya kabiri ni umugenzi. Ubu ni umugenzi yatanga gucyapa kubera ko kwishyura y'amafaranga no gusubiza ibiceri, ariko ubu bizoroha ko niba ufite smart card amafaranga azahita ajya kuri konti ya nyiri imodoka kw'iyo kampani, nawe kwihuta mu kugenda. Abati nawe kubi yapa ntabwo bazanya gutsina kubi yapa kubera ko bazaba bihuta. Minisitiri w'ibikorwa remezo James Musoni nawe avuga ko izi gahunda nshya z'ikoranabuhanga zigenda zishyirwa mu gutwara abagenzi zizagira inyungu kuri benshi. Izi gahunda nshya zirimo zifitiye abari banyira amamodoka ari abaturage bakoresha izimodoka muri transport ari na leta muri rusange, twese tubifitemo inyungu. Ari ibyo gukoresha smart cards, ari byose bijyanye n'ikoranabuhanga biza ko tuza gufatanya twese, ari leta ari abikorera, tugafatanya kureba uko byakwihuta mu ishyirwa mu bikorwa byabyo kandi bigakorwa neza ntawuhungabanye muri iyo gahunda. Kuva muri 2013 Minisiteri y'ibikorwa remezo igenda igabanya imodoka zitwara abantu bake mu mujyi wa Kigali. Kuri ubu izitwara abagenzi 60 zavuye ku modoka 20 zigera kuri 97 muri 2015. Izitwara hagati y'abantu 25 na 32 zavuye ku modoka 246 zigera kuri 411. Ku rundi ruhande, minibisi zavuye kuri 575 none hasigaye 136 gusa. Imihanda yo mu mujyi wa Kigali yavuye kuri 43 igera kuri 75. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, i Kigali.